Nisi ifite imbaraga eshanu ziriyoboye. Imbaraga eshanu ziyoboye isi. Twagiye iya mbere. Imbaraga za mbere ni imbaraga z'ubwenge. Ujye utinya umuntu ukora indege kaguruka, ukora telefone ugahamagara umuntu uri muri Amerika. Uya afite imbaraga z'ubwenge. Hakaba imbaraga za kabiri zitwa iz'amafaranga. Umuntu ufite imbaraga z'amafaranga yagukandagiye, tuvuga ngo urankandagiye, ahubwo uravanga ikirenge cyanjye. Wari ukigeretse hejuru ikirenge cyanyu mwari mukigeretse kuri cya izi ni imbaraga z'amafaranga uri kubyumva iza gatatu hakaba imbaraga z'icyubahiro imbaraga z'icyubahiro uri kubyumva titire buriya biragoye kugira ngo ubone ahantu perezida yagiye basuhuze inshuti zanjye mbifurize neza reka nshimire abantu bose twabanye mu gihe byatambutse ndetse n'umunsi tukaba tukiri kumwe Ikuzo Emmy ni uri kuri kamera y'Ihumure TV ndetse na mikoro nayifite muri uyu mwanya inshuti zacu muhereye hirya no hino reka mbasuhuze ushobora kuba muri mu gitondo cyiza niba ari ku manywa w'igicamunsi cyiza hanyuma niba mu masaha y'umugoroba nabwo umugoroba mwiza mushobora kuba muri mu bihugu bitandukanye muri Amerika i Burayi cyangwa se mu Burayi muri Aziya ndetse na Australia, Afrika duhereye uyu mwanya reka mbabwire nimugubwe neza. Rero mbasuhuje muri uyu mwanya ariko ngira ngo tuganire kuko umunsi ku munsi twifuza ko twakira ihumure niba hari ibikomere Imana dusimbukiye tukabona twabirenze reka dushime Imana. Ariko niba atari byo tugihura nabyo kuko tukiri mu isi muri byigeze kuririmba aravuga ngo nta mahoro yuzuye twabona muri iyi si kwa data honyine niho hari amahoro. Bivuze ngo mu isi rero nta mahoro dufite n'umwe duhuramo n'ibintu bigenda bituvuna ariko itandukaniro hagati y'abamenye Kristo n'utaramumenya birumvikana ufite amahoro kandi amahoro atanga na amahoro asesuye atuma wisanzura. Aha ikiganiro ni umuhanuzi nyawe. Umuhanuzi nyawe ni nde? Umuhanuzi nyawe ubundi tumusanga ni ryari umuntu akwiye kwakira ubuhanuzi cyangwa ubuhanuzi ubundi butuma ari iki? Hanyuma ni muri cya kiganiro tugarutse uyu munsi umukozi w'Imana mubona kuri kamera kwari kumwe ubushize nabwo tuganira kandi tugaruka muri iki kiganiro uyu munsi twongeye kumutumira kugira ngo dukomereze aho twari tugeze hanyuma reka banza dusuhuze tumwakire hanyuma dukomeze murakoze cyane banje kubashimira kandi baneho no gusuhuza abanyarwanda bose muri rusange n'abari ku migabane itandukanye amahoro y'Imana ni murimo hanyuma nitwa Evangeliste Dusengimana Theo ndabashimiye kuba mu mahikaze kuri mikoro y'Ihumure TV aradushimiye ariko nawe by'umwihariko arabashimira no mudukurikira umunsi ku munsi mwibuke gukora subscribe inshuti zacu mwibuke gukora like share ndetse na comment ni ngombwa hanyuma mudufashe kugira ngo twubake ubwami bw'Imana iyo ndi hano ntabwo mba mpari kubwanjye nanjye ndi umugaragu wanyu of course okay hanyuma Theo rero karibu murakoze cyane usanzwe umeze neza turashimira Imana uri umuhanuzi ndagerageza ubwemera ko ari umuhanuzi kandi buriya ijambo ry'Imana ni ryiza kuko nibyo twiferaho umunsi ku munsi ijambo ry'Imana avuga ngo nimukura ibishimo mu bigabo akanwa kanyu uzahanwa uko byagenda kose hanyuma ubushize nibwo twagarutse tuganira hari ikibazo twari tugezeho ariko tugisohorezaho ubu ni nk'umuhanuzi iyo bavuze kwatura wumva iki kwatura iryo ni ijambo rinini hari sinzi wenda sansi bimbajijemo mbajije gutyo byaba ari tuzo hari ukwatura kw'amazi hano okay reka nyisobanure kugira ngo yumve neza kenshi hari ubwo tuba turi mu cyumba cy'amasengesho tugiye gusenga hanyuma ukumva umwigisha cyangwa se umuyobozi wa gahunda aravuze ati muhaguruke twature cyangwa se umuntu ntiyature icyo gihe noneho birumvikana ko atari amazi agiye kwatura umuntu ugiye kwatura ibyaha niko ushatse kuvuga nk'umwatura ibyaha byanyu mba urakoze cyane watangiye uvuga umuhanuzi nyawe yewe abahanuzi ba mbere nemera ni babiri ni nyir'ibihanurwa ngo ni Yesu Kristo hanyuma n'ijambo rye sibyo ko atari n'ijambo ahubwo niwe wicaye mu nyuguti ku mpapuro so icyo abantu bakwiriye kucyumva bakagiha n'agaciro kuko umuhanuzi wa mbere ni ijambo ry'Imana ritavangiye nshobora kuvangirwa nawe ukavangirwa ariko ijambo ry'Imana ntirivangirwa hanyuma ku kijyanye n'icyo kwatura uvuze ubundi kwatura muri mu bice bigera muri bine icya mbere
ari ibintu byinshi abantu bakora ariko ugasanga barabikora mu kutamenya sinavuga wenda ubujiji si ibyo ko mvuze kutamenya ubwo nabyo mbishyizemo hanyuma kandi nyine bibaho bibaho kutamenya buriya bibiliya iravuga ngo abantu banjye bapfuye bazize kutamenya kutamenya ni ikintu gikomeye cyane ko naho ugeze mu kumenya niho ugera mu kuyobora kutamenya ni indwara kutamenya byangiza ibintu byinshi igice cya mbere ku bijyanye no kwatura hari icyaha kizwi na conscience yawe ndetse n'Imana mbona abantu babiri bitabaye amatiku ngo bibe n'amagambo ndetse n'izindi ntambara ukwiriye kwikururira icyaha cyawe uziranyeho n'umutima wawe numva ngewe ku ruhande rwanjye ndetse n'abadukurikiye icyo ni icyaha ukwiriye gusabira imbabazi utavuze muri rusange kuko ni umutima wawe ukizi kabiri n'Imana mukiziranyeho icyo cyaha rero igihe icyo ari cyo cyose uzagenda ugahagarara mu rusengero ugahita ukivuga rimwe na rimwe ubuze ubwenge kandi n'intambara uzahura nazo niwo uzaba uzikereye hari icyaha cyakozwe n'umuntu ku giti cye kikaba kitabaye publique icyo cyaha numva wowe wagikoze niyo wagikoreye ukwiriye guca bugufi ukakihana kwihana ni iki kwihana mwanditse yaravuze ngo agahinda ko mu buryo bw'umwuka gatera kwihana kuticuzwa bene uko kwihana kuticuzwa kugatera ubugingo kuvuga ngo Imana imbabarire kwiba gusambana siko kwihana ahubwo kwihana kwa mbere ni ugufata icyemezo ariko byahereye mu kubabazwa n'icyaha wakoze hanyuma ugafata icyemezo nyine cyo kukereka ariko hari ibintu usanga ari imihango ko bwije no ko bukeye nongeye ibyo ntabwo njye mbyemera nawe ndawe icyumba cy'amasengesho cyangwa n'umunsi uzakiyobora wese ntabwo uzatuza abantu njyewe nigisha abantu ijambo ry'imana hanyuma mwuka wera agatsinda abantu hanyuma batsindwa bagapfukama kuko si rimwe na rimwe si nashaka njye sindi padiri ubwo abantu hariya babyita penetensiya ahubwo njyewe mbigisha ijambo ry'imana ijambo ry'imana ry'ubwaryo ryibitsemo imbaraga iyo rivugwa riba ryeza icyo ni kimwe kabiri rihiga icyaha ndetse rinemeza abantu rinabatsinda hanyuma mu myanzuro umuntu afata nyine niyo ikubiyemo kubabarirwa akoze cyane akenshi na kenshi hari ubwo twakira abahanuzi bakaduhanurira wajya kumva muri komantari z'abantu baravuze bati uyu muhanuzi ni umwana ntakuze ntazi ibyo ahanura ntasobanukiwe tubwire umuhanuzi ukuze ninde n'umuhanuzi udakuze ninde umuhanuzi wa mbere ukuze ni nyir'ubuhanuzi uwa kabiri ni ijambo ry'imana hanyuma umuhanuzi wa gatatu ni ukora uwo murimo nyine nka nk'umuhamagaro vokasiyo ariko kandi akagerekaho n'ubundi bumenyi kuko ubizi isaha uri umunyamakuru kuvuga usanzwe ubizi ariko kubera icyo wagiye mu ishuri ni ukugira ngo bakoriyante uko meseji cyangwa ibintu ugiye kubwira abantu byatambuka neza kugira ngo ni icyo ubu niwe ukuze hanyuma udakuze nawe muvuge ubushize twaganiriye ku bana b'abahanuzi ba 150 bahuye na Elisa umuhanuzi ukuze ubundi hakora iki hakora umutwe twarabivuze abahanuzi ntibangana imana ihamagara umuntu ariko ikamukoresha bitewe n'aho ari n'uko angana sinzi nimba wumvise icyo mvuze nakubwiye ko umuhanuzi wa nshiri ntabwo angana n'uw'i Kigali wa nshiri aruzuzwa yavanura akavuga ati uzorora ingurube insina zawe uwiteka zirinze tsindika ariko w'i Kigali avuga kujya muri Amerika avuga indege sibyo ko ibyo si nabyo njyewe nsimbararaho cyane buriya njyewe ubuhanuzi nemera ni ubuhanuzi budafite ishusho naho kumbwira ngo nzagenda mu ndege Rwanda yihari Kenya Airways ihari n'abapagani bazigendamo nkanzwe njye kereka aho bambwira ati uzayigura ndafite n'atanu uwo niwe muhanuzi nakubwiye ko ubuhanuzi ubwabo umuhanuzi
na maboko yakira iby'Imana ivuze icya kabiri umuntu wizera nanone umuntu wizera nanone akurusha ubukire guhanura no kwizera kwizera na maboko yakira iby'Imana ivuze wenda sinzi nimba unyemereye kugira ngo nkomeze ku gice cya kabiri kwatura kugira ngo tuze kurushaho kumva neza hanyuma ngira wenda ugikomeza gutyo kugira ngo twumva mu bihuze neza kenshi na kenshi iyo bavuze ngo umuntu yature umuntu ubwe ngo wature kenshi arabwo babikora batinya ko ari umuhanuzi uri kureba mu mitima yabo ngo akamenya ibirimo none ngo akabwira ngo bature none none bivuga uze kubitandukanya kugira ngo abantu badukurikiye neza nka umuhanuzi yumve bo icyo nabwira abadukurikiye ndetse nawe ndetse nanjye nibwira ntabwo Imana ishaka ko tuyitinya ahubwo Imana ishaka ko tuyubaha igihe icyo ari cyo cyose ukoze ikintu kuko utinya umuntu uzagikora hari ariko igihe adahari nyine uzaregeza so abantu rero bikihanishwa n'icyokere cyangwa iterabwoba ry'abahanuzi ahubwo nibihane kuko batsinzwe kandi biri ngombwa hanyuma ibyo nk'uko bivuze tugenda tubibona ariko rimwe na rimwe ugasanga binazanye n'ingaruka zo kwisenya no gusenya abandi Imana ni umubyeyi ntabwo ishobora kwandarika abandi babyeyi hari ibyo ubona ukabona ni misiyo satanike ni urukoza soni rimwe na rimwe hanyuma niho nari ngivuga nyine kuri aba bana b'abahanuzi ngira ngo ubushize twaraganiriye papasi ya Eliya ya Elisa kuri Eliya yari umwitero ariko abana b'abahanuzi ntabwo bigeze babona umwitero ahubwo babonye kuva kuvanwa kwa Eliya kuri Elisa nibyo nahirekwa ryabo ryarangiraga tubabona igikurikiranye ntabwo bigeze babona umwitero niyo mpamvu Elisa yavuze ngo nari nzi ko mumbwira hirya y'umwitero none nsanze no kumwitero mutahageze muri abana b'abahanuzi muceceke kuko kugenda kwa Eliya cyari igisubizo cya Elisa kuko ntabwo Elisa yari kubona umwitero uwo muhagihari kuri Yorodani byarabaye yariko byarabaye ndetse bagerageza no kwikunkumura babonye byanze rimwe na rimwe hari abantu bacanganyikiwe bacanganyikishijwe n'ubuhanuzi rwose ibyo birahari birahari ariko kenshi na kenshi Imana rimwe inabyemera igira ngo irebe gapasite ufite mu bwonko mu gukura Imana nimba uri umuntu utazi gufata icyemezo mu bintu Imana ikubara nka bebe urakoze cyane Theo reka ngire icyo ngaruka kugira ngo uze kucyumva witonze yego dufite abantu bahanurirwa dufite n'abantu bahanura yego hanyuma umuhanuzi akifata akajya mu bantu akabavurunga ngo ari kubahanurira imwe na rimwe turabizi ko n'ibyo hanura wenda bisohora ariko hari inyifato y'umuhanuzi n'ukuntu umuhanuzi akwiye kwitwara cyangwa se icyo nakwita discipline umuco wacu kugira ngo umuntu abashe kumva uko akwiye kwitwara yego umuntu avuye ku muhanda wenda yari mayibobo hanyuma agiriwe neza yakiriwe ya mpano twavuze y'ubuhanuzi yego ariko arashaka kwihanura mu kijama kuko imvugo yawo ku muhanda hari jama none nagera mu nzu y'imana cyangwa se mu bantu b'imana araza kuhanura ari jama hanyuma abantu bakira ubuhanuzi bamwe ni abana bakuriye mu gipangu bakora discipline y'umuryango abandi ntayo babonye bivuze ngo abantu ari guhanura ni ingeri zitandukanye ubundi uyu muhanuzi ni gute yakwitwara kugira ngo ubuhanuzi bwe buhabwe agaciro urakoze cyane ariko mbanje kugira ikibazo mbere yuko ngusubiza ubundi ko wagira ngo warakomeretse iteka sindi kuvuga ko ntakomeretse kuko abari dukurikiye umwanya bari kutwumva nimvuga ngo la majorite cyangwa se 90 n'abangaye ku ijana bakomerekeye mu buhanuzi yego wenda nabwo tuze kubugarukaho n'uburyo abantu bakomereka okay ndabyumvise ubwo wenda ubarije abadukurikiye cyangwa n'abakomeretse birumvikana okay ariko icyo nshaka kuvuga ni cya mbere kimwe mu bibazo isi ifite by'umwihariko Afurika abantu bahinduye aho bari bari ntibahindura uko bari bari ugasanga umuntu yavuye mu bumayibobo ariko ngo ntibwamuvuyemo
ariko ijambo ry'Imana iyo rikomeje kugutwika kugashya neza urahinduka rwose ukagira n'umutima mushya kuko muri Ezekiyeli ibice 36 ku murongo wa 25 ho haravuga ngo nzabanyanyagiza amazi meza mbakuremo imyanda yanyu yose n'ibigirwamana byanyu byose nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye mbashyiremo umutima woroshye icyo bita agakiza ni iki ni uguhinduka numva rero umuhanuzi nyamuhanuzi icya mbere agomba kuba yarahinduye aho yarari ariko agahindura nuko yarari ese kugira ngo ibyo bintu bibiri abigereho ni iki kizabimugezaho icya mbere agomba kuba afite uburere kuko rimwe na rimwe ibibazo n'amadini afite arabyara ariko ntarera twavuze ko umwana w'imbwa ari imbwa w'imbeba n'imbeba mu gifaransa wenda si kandi bivuge mu kinyarwanda si nangombwa gukoresha indimi z'amahanga kuko turabwira cyane cyane turi hano mu gihugu nubwo n'abadukurikiye wenda hari na bamwe batumva ikinyarwanda ariko reka tugikoreshe icyo ndashaka kuvuga ni iki kurerwa birakenewe kurerwa guhabwa uburere umwana w'imbwa n'imbwa w'imbeba n'imbeba hanyuma ijambo nishatse kuvuga mu kinyarwanda ariko bakunda kuvuga mu gifaransa mbwira uwo mugendana kubwira uwo uriwe nugendana n'umuhanuzi uzaba umuhanuzi nugendana n'umusinzi uzaba umusinzi nugendana n'umunyabwenge uzaba umunyabwenge nugendana n'umushumba uzaba umushumba nugendana n'umwami uzaba igikomangoma nugendana n'umuswa uzaba umuswa hari umugabo nakunze cyane w'umunyabwenge yanditse igitabo yaravuze ngo hari umuntu Imana iguhuza nawe bitewe n'uko ari hasi y'uko utekereza kugira ngo umupepere ukomeze noneho ngo yukuri agatera ukicara ngo usangire inyatsi nawe usangire inyatsi nawe hanyuma icyo nashaka kuvuga rero ni iki kimwe mu byisha abahanuzi ni ukubura indero umuntu arinjira mu rusengero yakuzura umwuka wera ako kanya nimba umushumba we amubwiye ati rero mwana iryo jambo gusa mwana kubera ko yuzuye umwuka wera ubwo yarenze ubwana yarenze ibiki nyine ugasanga nta burere ahawe n'uwo mushumba uwo muntu rero igice cye cyose kuko nta burere afite ni mayibobo mu buryo bw'umwuka ni inzererezi kuko nta musimamo nta se wo mu mwuka afite ubwo rero wimurenganya ahubwo n'umubona kuri te ibyo akora birakugaragariza ko nta ndero cyangwa uwamureze rimwe na rimwe abahanuzi wenda muri kutwumva muri abahanuzi cyangwa muhanurirwa ntabwo ndi butere amabuye kuko buriya buri wese afite uko abana n'imana ye ariko mu bintu bikomeye ndetse mu bintu bituma Imana yumva ikozwe ahantu harimo guca bugufi bikwiye ko Dawidi Imana yamukundira kuko ajya yumva umutima uca bugufi ariko abahanuzi dufite uyu munsi mwihangane ko nabibasiye ntibagire umutima wo guca bugufi niyo mpamvu utanamuhugura ngo yumve ariko impamvu batemera guhugurwa ni iyihe mpamvu ni umwuka wo mu bahanuzi ni umwuka uba ukomeye udashobora gukorwaho oya ko ntabwo ariko kuri isibye n'umuhanuzi hanyuma nk'uko ubibona nk'uko nari mbo mbivuga ubundi umuhanuzi kubera icyo atemera guhugurwa abahanuzi benshi ntabwo yemera ko bamuhugura ntegereza ko bashobora kuba ari umwuka bafite muri bo bumva ukomeye cyangwa ufite imbaraga udashaka ko abandi bantu bose bawuvogera hanyuma umuhanuzi nyine buriya hari ibintu bibiri nubibona ku muntu bibiri ndetse bitatu uzahite umutakaza nka ba bandi wa mwanditsi yavuze umuntu wa mbere umunyeshyari nugendana n'umuntu ukabona agira ishyari umwuka nawo nubwo utawuvuze ariko baranawugira nawo nubona umuntu witwa usenga yitirirwa Imana ugira ishyari uzamwirinde icya kabiri nta nubwo ashobora gutera imbere hanyuma icya kabiri umuntu uzabona wigira umunyabwenge
uwo muntu uzamutinyire kuri kuko muri filozofi baravuga ngo nta bumenyi bupfira umumenyi ubusa igihe icyo ari cyo cyose umuntu yari umumenyi nta bumenyi bushobora kumupfira ubusa mu buzima bwacu bwa buri munsi duhora twiga umuntu rero uzakwereka ko ibyazi bihagije uwo muntu uzamwirinde kuri hanyuma uwa gatatu umuntu wari we wese udaca bugufi kudaca bugufi please kudahugurwa uwo muntu ndagira ngo kubwiza ukuri reka ngubwire umurongo bibiliya hani muvugamo kugira ngo unamumenye Yohana gice cya 12 ku murongo wa 40 ubwo nicyo gisubizo nguhaje naho umushakira haravuze ngo yabahumye amaso ibanangira imitima ngo be kurebesha amaso no kumenyesha imitima bagahindukira ngo mbakize bishatse kuvuga iki ni ukuvuga ngo aba bantu hari umwuka wa satani wabatatse witwa guhuma no kunangirwa umutima uyu muntu rero ntibizana gutangaze niwe antikristo abu mushumba abu mwami abu muhanuzi abe apotre abendi mwisi mwisi ibi bintu bitatu buri wese arabikeneye buri wese arabikeneye ubu duhora twiga duhora twiga ndetse ugize umugisha ubundi umwana w'ubugingo uramutse ugize umugisha ukaburi n'umwana w'ubugingo wajyuhura n'abakubwira amafuti yawe ahubwo ikibazo dufite nge mbona ahubwo kinarenze ibyo uvuga nuko n'abantu bakora amafuti hanyuma nuwakayababwiye ahubwo agakoma amashyi ndiyo mwidishye ibyo avuze byose ariko ubundi umuntu wari we wese uzakubwira mu buhanuzi bwawe mu kwigisha kwawe mu myitwarire yakabwiye ati ariko wagabanya utu ukongera utu uwo muntu ahubwo ukwiye kumwikomezaho aragukunda kandi ashyigikiye future yawe ubwo rero umuhanuzi uwo ari we wese wigira umunyabwenge udaca bugufi ngo anahugurwe wumva ko bagaje afite ihagije hari umwuka wamufashe muri Yohana igice cya 12 ku murongo wa 40 satani yamuhumye amaso amunangira umutima kugira ngo ye kurebesha amaso umutima ugahindukira wahindukira uwiteka akamukiza numva ari cyo nabavugaho wenda dusa nabagana ku musozo w'iki kiganiro cy'uyu munsi twari twateguye hari ijambo rimwe nanone nshaka kugarukaho ku badukurikiye uyu mwanya batwumva bari hirya no hino gusenga rimwe na rimwe tuzi ko gusenga ari gusabana n'Imana twese turabizi kuganira n'Imana akaba ari umuryo wo gusenga sibyo hanyuma batwumva uyu munsi hari ubwo bavuga bati tujye gusengera ibunaka mu cyumba cyangwa se tujye gusenga wenda mu butayu mu rugero ariko ntitwagenda twenyine tutari kumwe n'umuhanuzi tewe nk'umuhanuzi bakaba baraguhamagaye ubwo ugiye nk'umuhanuzi ugiye nk'umupfumu ugiye nk'ugiye gufasha abantu ubundi ugiye mu ruhe rwego ugiye gusenga ese ubundi abantu bazi gusenga icyaricyo wenda use nugaruka usobanura ahantu kugira ngo abantu bahumve neza ni niba tugiye gusenga ni ngombwa ngo duhamagara umuhanuzi ni ngombwa ko duhamagara umuhanuzi ngo aze tujyane cyangwa se twenyine turihagije ese uyu muhanuzi we naza arabaje nk'umuhanuzi arabaje ngo arufite gahunda yo gusenga arabaje nk'umupfumu arabaje mu buhe mwuka cyangwa mu buhe buryo narakubwiye ngo bose bafite 50 kuri 50 hanyuma icyo nshatse kuvuga ni kimwe icya mbere d'abord katubanze turebe gusenga ni iki ntabwo dutabarwa n'amasengesho dusenga ahubwo iyo dusenga niyo dutabara nabwiye abaduteze amatwi yuko iyo dusenga ntiba mu ijuru ahubwo ijuru riba mu mana kuko mu ijuru si ahantu ijuru ni ukuntu sinzi nimba unyumvise mu ijuru ni mu ijuru si ahantu mu ijuru ni ukuntu ni system yubatse hanyuma rero iyo twasenze hari amahame atatu ashobora gutuma amasengesho yacu agira imbere y'Imana akagira n'umumaro icya mbere ni ugusenga mu kuri
gusenga mu kuri umuntu wari we wese ugiye gusenga ariko azi ko adasenga mu kuri amasengesho ye nta gaciro ashobora kugira umwuka kuba mu mwuka ni iki mu mwuka ni ku mugabane amakuru yaho nyine avugwa n'abawa mu mwuka hanyuma rero kuba mu mwuka ni ukurenza amaso ibikugose ukareba ibigose ibikugose mboneraho rero kubwira aba bantu mu by'ukuri bagira igitekerezo cyiza cyo gusenga ariko bakumva batasenga bonyine batari kumwe n'umuhanuzi iyi ni virusi barwaye umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo umuntu wese yemerewe kwigererayo kuri ko byumva kwigerera imbere y'Imana ikibyo ijambo rivuga none nicyo rivuga okay nicyo rivuga hanyuma rero ugize umugisha Imana yashatse kuvuga yakoresha n'igiti Imana yashatse kuvuga yakoresha n'umusazi Imana yashatse kuvuga n'ijambo ry'Imana nabivuga Yesu yaravuze ngo mwanze kunkorera n'amabuye yankorera n'umwana w'uruhinja ushobora kuvuka gahanura so ngebe rero rimwe na rimwe mbona bari nabo bagusha bahanuzi kuko mu by'ukuri mbere yuko Imana yita ku isengesho ibanza kwita ku ntego wasenganye none uyu muntu wamagaye umuhanuzi intego ubundi afite niyo gusenga cyangwa niyo gupfumaguza nibyo nakomeje kukubwira ngo abantu bahinduye aho bari ariko ntibahindura uko bari abantu bavuye mu bupfumu bw'isi ariko baje no mu mana shitani bazaniramo umwuka wo gupfumaguza muri iyo style barimo urumva ubwo rero nimba umuntu hamagaye umuhanuzi akavuga ngo hari imigabo n'imigambi afite uri kubyumva kandi muri uko kumpamagara nanone ntugire ngo apfa kumpamagara gusa icya mbere ashobora kumujyana muri gahunda atari yaramukanye niho bya biguzi bitangira akambwira ati rero nge n'imfite zanjye gahunda wenda zishobora kumpa ibirayi none ubwo njyanye urami nsimbura mu byize kuko umuvanye muri gahunda ze yararimo naho bigenda binatangirira urakoze hanyuma hari ijambo rimwe mujya mwitwaza abahanuzi muri kunyumva wewe nawe uri umuhanuzi woze nuri we ngo muzatutungisha ibyo kurya by'umubiri tubatungisha iby'umwuka iryo jambo narizi ni Pawulo wabivuze yaravuze ngo babahe iby'umwuka mubahe iby'umubiri none ujyanye nabo kubahanurira baguha iby'umubiri rero kuko nawe ugiye ntabwo aricyo bivuze ntabwo aricyo bivuze ni ukuvuga ngo hari umuco isibye no kuba tunakijijwe hari umuco nawe ubwawe ugomba kugira mu rugo rwawe hari umushyitsi wagusura ntumwakire ni ngombwa okay ubwo rero ni ukuvuga ngo nimba ugiye kubwiriza abantu bakaba bakugurira amazi bakaba bateka mu karya wabahaye iby'umwuka nabo baguhaye iby'umubiri ariko ntabwo ari wabisabye ni ibintu bateguye bo ubwabo n'umutima nama wabo bitandukanye rero no guca ibiguzi okay ikibazo cya nyuma by'umwihariko kitancika la majorite abahanuzi cyangwa se abafite impano yo guhanura badufasha bakaduhanurira murakoze cyane mbashimiye abahanuzi ariko bivugwa ko abahanuzi benshi cyangwa se nanjye abunzi impereye mu bwana bwanjye kugira uyu munsi bagira umwuka w'ubukene ugasanga barakennye yambaye nabi asa nabi ariko ndashima Imana we kuri umusirimu ariko urabizi ko uwo mwuka ubafata bya biterwa n'iki ni virusi icya mbere ubundi gusenga ingiro ugakena nabyo ubwabyo ni ikibazo uri kubyumva ariko nanone buriya ni kwa guhinduraho umuntu yarari ntahindura uko yarari nacyo uragisangamo hanyuma uravuze uti ndashimira Imana ko we uhora uri simati ariko ibi si n'ibyo gushima isibye nanjye w'umukozi w'Imana n'abasenga bayari na za nyabingi bambara neza yewe nta turetse n'iby'Imana kandi reka nkubwire ntabwo hari ibintu njye ntajya nshimira Imana hari ibintu ntajya nshimira Imana ntabwo nashimira Imana ko ndiho kuko n'abarozi n'abacwezi bose bariho ahubwo nshimira Imana papa si ndiho intego ndiho iruta kubaho iyo ntego rero itumye ndiho nta contribution yanjye nta ruhari rwanjye rurimo Pawulo yaravuze ngo kuko turi abo yaremye
ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu Imana yatwiteguriye kera uri kubyumva no kuvuga ngo rero Imana byange bikundira gusupportinga si wowe ahubwo ni umugambi wayo muri wowe iri butera inkunga ubwo rero kuba wiyita umukozi w'Imana itaraguhamagaye nta masezerano mwagiranye ishobora kuguhimisha urumva kudasanayo kuko Imana iri simati ngewe ndekereza ko ahantu hari abadayimoni haba hari umwanda nyine bafite abazimuriye ahantu hari Imana urumva hari simati mu bitekerezo ku mubiri n'ahandi sabona ko nakwasa neza ari simati ubundi se wabwira Imana ute uri kubyumva ubundi hari abaduteza amatwi nimba abantu bashaka no guhanura isi tugezemo ni isi ifite imbaraga eshanu ziriyoboye imbaraga eshanu ziyoboye isi twagiye iya mbere imbaraga za mbere ni imbaraga z'ubwenge ujye utinya umuntu ukora indege kaguruka ukora telefone ugahamagara umuntu uri muri Amerika uyafite imbaraga z'ubwenge hakaba imbaraga za kabiri zitwa iz'amafaranga umuntu ufite imbaraga z'amafaranga yagukandagiye tuvuga ngo urankandagiye ahubwo uravanga ikirenge cyanjye wari ukigeretse ikirenge cyanyu mwari mukigeretse kuri icya izi ni imbaraga z'amafaranga uri kubyumva iza gatatu hakaba imbaraga z'icyubahiro imbaraga z'icyubahiro uri kubyumva titire buriya biragoye kugira ngo ubone ahantu perezida yagiye abantu bataye nta n'umwe ukubiswe uri kubyumva cyangwa ngo ubure kwandikirwa mu muhanda biragoye umushoferi uri kubyumva kandi yaje gusura abaturage ariko bitewe n'icyubahiro afite gari de koro yo ugasanga urashaka kuvogera icyabereye aho nyine nuko gutimbura uri kubyumva izi ni imbaraga z'icyubahiro kandi Imana nizitanga hakaba imbaraga za shitani abaduteza amatwi ntimuzajya mwirukana satani nk'akantu ngo tokanga kwakina na Yesu kwakina na Yesu umwirukanisha ibirufite mu mana ntabwo umwirukanisha ayo magambo uzatinya umuntu wahamuye ijuru ijuru rikaruka rikabangwa aho turamukize wasi wugushije ishyano ariko hejuru y'ishyano dufite autorite haleluya amina dufite ubutware nanone amina imbaraga gatanu izo ni imbaraga za gatanu buriya njyewe ntabwo njya nkunda gukora iyo si ya kane ubwo ngubwo iyo ni imbaraga ya kane nubwo uri imbere ya kamera haguruka gatoya haguruka gatoya kanumvira umuhanuzi ongera wicare nicaye uyu ni umuhanuzi ufite ibiro bingahe ijana na kimwe njyewe ufite ibiro 63 ariko umva uburyo nkaze ijambo ryanjye riteruye ibiri ijana na kimwe yongera rirabyicaza ntabikozeho abantu nibave mu kubeshwaho n'imbaraga babeho mu butware buriya kimwe mu bituma intare isaza ni ugufata imbaraga ikoresha yica imbogo akaba nazo yicisha imbere abantu benshi usanga mu by'ukuri bafite ubujiji ibintu byose n'abadayimoni bose babicisha gusenga abadayimoni b'inzara bicwa no kurya abadayimoni b'umwanda bicwa no gufura no koga nta kindi kibica amina uri kubyumva abantu rero bagomba kuba simati bagasirimuka nshuti zacu mwe imbaraga za gatanu uri kubyumva umuhanuzi uri hano ntiyoroshye ok ngenda reka turekere aho tuzabigarukaho ariko nuko ibintu bimeze wow ok Theo ndagushimiye cyane Imana iguhe umugisha abadukurikiye inshuti zacu aho muri hirya no hino ku isi reka tubasabire umugisha utagabanije tubibutse ko ni Ihumure TV nuhagera ukore subscribe ukore share kugira ngo benshi bamenye cyangwa se babone ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi biraba byiza ko mudufasha kubaka ubwami cyangwa se kwagura ubwami bw'Imana kugira ngo abantu benshi bamenye ukuri nkuko yatangiye abivuga ijambo ry'Imana ravuga ngo nimumenye ukuri kuzaba batura kandi akavuga we n'akanwa ke ubwoko bwanjye bupfuye buzize kutamenya impamvu turi hano no kugira ngo benshi bamenye bunguke basobanukirwe muri comment ni byiza ko nawe watubonye wadukurikiye udusigiramo igitekerezo cyawe urabukoze neza dushimira umukozi w'Imana Theo tubana umunsi ku munsi ndetse muri iki kiganiro tumutumira kenshi kugira ngo agaruke adufasha ahumuriza abantu ariko nanone adufashe kugira abo ahugura imuguro zawe rero ni nziza murakoze cyane muvandi hanyuma reka dushimire abadufashe kuhanga bw'ibyuma namwe muri iryo no hino tubatumire kandi nanone mu kiganiro gikurikira Imana ibahe umugisha